nukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Teta, ukuntu hano hantu hakeye di. Imana ni nziza kandi ikora byiza buri gihe pe. Sinabona icyo mvuga mama Jesse. Ni ukuri nari mfite ubwoba ngiye kubona mbona umunsi w'ubukure ageze. Mbona burabaye. Mbega abanyabudenyi mbe ngo barashaka kwitambika. Njye burya twamaze gutwikurura. Mama wawe avuze ijambo numva amarira araguye. Nanjye twageze mu cyumba burya ndarira. Ariko nayo nifitiye n'ubwoba bw'ukuntu ngiye kuba umugore. Mfasha. Natwe twashatse turi amasugi ntabwo twagize, none wowe bwari bwagutashye. Mfakane. Ahubwo uranyibukije. Umenye ko ugomba kuduherekeza tugiye kwipimisha kwa muganga. Cyane rwose nzabaherekeza. Ngaho dupfukame dusenge ahubwo. Imana tuyishimire ko yasohoje gahunda yari ibafiteho. Turagushima, turaguhimbaza gitare cy'amahanga. Amen. Turakuramya nyiringoma n'ubushobozi bw'ikirenga. Wowe utuze utaraturema mana. Shimirwa ku bikorwa byawe byiza bitangaje. Amen. Nari naraguha igihe mana ko nzapfukama imbere yawe muri uyu muganda. Ngashima izina ryawe n'udufasha ubukwe bukagenda neza. Amen. None mana warabikoze, uruho gushimwa mana. Kuva abana batangira umushinga wabanye nabo, wakomeje guhambira no guheza ikuzima imbaraga z'umwijima mana. Zakomeje kuza zishaka kwica ubukwe ariko mana warahabaye. Mana aho byari bigoye mwana w'umuntu mu bijyanye n'ubushobozi warigaragaje mwami w'amahanga. Aho byasabaga amafaranga mana warayatanze. Aho byasabaga ibyo kunywa warabitanze mana. Udukorera ubukwe nk'ubwikana mana ushima. Amena. None rero gitare cy'amahanga nkweretse Kofi na Teta. Ngukomeze ubuzuza imbaraga mana. Bakunde bubaka urugo rukomeye mana. Urinde imyanya y'irondoka yabo mana. Kandi uyihe umugisha. Bagusabye imbabazi ku cyaha bakoze ndetse urabababarira mana. Ubakorera ubukwe bwiza. None mana arinda urusoro ruri mu nda ya Teta. Mukorere muri Kofi mana. Abona ubushobozi kandi akomeza afashe urugo rwe ruzabeho neza mana mu buryo bwose. Mana ndakwinginze. Ugotesha iyi nzu imbaraga zawe mana. Twika ibyaba bihumanye byose byayigeraho mana. Ikiruta byose ubaye kukumenya by'ukuri mana. Kandi mana tuzakomeza tugushime ibyiza byawe tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Urakoze mama Jesse. Uzi gusenga cyane rwose numvaga ngiye kwerekwa. Urakoze cyane rwose. Iyo kopfaza kuba hari pe. Niriwe wahano. Yemwe mwiriwe. Teta wose kagoyire. Mwiriwe neza. Witonde. Ese ko mutekereza ra? Muragira ngo mutaduha. Niko Teta. Naka kanya se tangiye kwiratara. Yego mama. Eh? Ese urakurikiye mama Jesse? Eh? Kurya nta mugabo ugira karenge warakogeje wirirwa ugenda wunguru. None se kudusura ni bibi? Ahubwo se ko nyirirwa adahari nkaba mbona mwinjira mwaretse mukazaza hari. Sibwo ugiye kuduheza mu rugo rutari urwawe. Se muza gusura abadahari. Ese kandi nyine nyirirwa adahari. Ese Teta. Izi ni intebe zo mu bageni nyabo. Mfa mbese. Izi zirutwa na zimwe zanjye rwose. Mbega. Mashoboye. Ese ko tatwakira madawe. Ese ko muza muvuga nabi. Ariko ubundi murashaka iki? Mbabaze murashaka iki? Mutangiye no kuza munegurana mu rugo rw'abandi nta n'isoni. Erega birakwiye. Ibisubi ni iki ndi kubona? Ariko ubundi kuki muri abatindi? Mwaretse abana bakiyubakira. Ese makereseto. Ariko dada, nk'umuvandimwe ubundi kubera iki wumva gushaka kwifatanya n'abashaka kunyicira ubu? Umbabarire rwose n'undi munsi utazanamenyera. Umugabo wawe rwose nagira ngo nkubwire ko nta natuma nyinjiramo. Uri ko byumva? Uko mana rero. Nge nakomeje guhangayikishwa n'ubukene n'ibibazo mwene mama ashaka kwishoramo nta n'ikindi. Ibihe bibazo umva. Umbabarire rwose umpa amahoro. Numvaga washaka abagabo b'abakire kandi barahari. Bagira n'icyo bakumarira. Ko musare b'ukuntu hasi. Erega birababaje kubona umwana muto nkawe Teta. Wiraga ubutindi
uburi hehe bashaka mubatindi babatindi ariko ubwo mwibonye mire n'icyo bagira niko dada mwibonamo ibi mama Jesse umpa mahoro nawe ubu rero muri koze ngo muje gutuka undi mwana no kumuninura mu rugo aha ni mu rugo rwe ati musohoke vuba ubu wasanga muje no kuroga yego teta funga kiriya cyumba cyawe are funga icyumba cyanyu rwose ubundi uhamagara umugabo wawe n'ubuyobozi bahamagara iki avuga ngo iki Karame karame. Uyu muhengero tuzarya ariko kukomemba nkumbuye kuro. Njoro warumaze imisi. Mubihe nk'ibimiyaga myinshi biri hejuru musozi ikamaro kigatuma amazi amera gutya. Ku buryo si uyu muhengero amara nk'amasaha abiri. Uzi ukuntu umva ashaka kunjyana aha handi mu kiyaga rwagati amusigaye yurobera. Yawe. Hari ni heza haboneka n'amafi gasaba. Gusa ikibazo cyawo ni umuhengero wahoraho. Bisaba ko witegura ko n'ubwato rushobora kurohama. Ariko nyamara burya ngo umuhengero barotsirika. Kuko ari umusaza witwaga Nkerabigwi weriya muri Ruhunga yari umurobyi cyane naje kumuhimbira indirimbo yakoreshaga tsiri ku muhengeri ndetse arangabira erega gasa wuzi ubwenge bwinshi cyane kandi tuje bahita utera imbere kuko na dansira umugore wabaze gushakisha ibyo byo pe buriya dansira muri iyi minsi tubanye neza cyane kuko n'abasigaye azi kwiyitaho ariko kandi anihagazeho buriya oya nibyo bagomba kwihagararaho batazagira umuvogerero rugo oya wenda se nibyo mvuga ubwo se kugira ngo nijoro ahindukire ninsaba kuririmba nkinginga nagira imana kumva nguye mu byana gusa nyine iya mpfumba se aba mpfumba se mperayo ari kugeza cyane nishaduvora kubititse muri bisi ariko buriya kandi dansi iraratuje ndetse ni mwiza ni umugore w'iki gusa ariko ntugire ngo ibyo wambeshyeye ibyo nibyo yaseka byaramashye ngo nyine ntayisundi papiya karame karame nirihe banga mwakoresheje ngo mubiwe na Fatuma mubanye neza kandi abana banyu babe biga neza umva gasa nta rindi banga kuko byose byaturutse ku biganiro twagiranye kugira abasore mbere yo gushaka twemeza n'umugore w'abana tuzabyarana siko ibyo papiya Karamekana. Ubwo koko waratinyutse ubwira Fatuma ibyo bintu mukira abafiyanza ndetse twese twemeza imyaka abana bacu bazajya barutana igihe meze cyo kukurikiza hanyuma none ikindi gikomeye cyane tumaze kubyara umwana wa mbere twavuye kwa muganga duhisemo uburyo butubereye bwo kuboneza urubyaro nicyo gitumye ubu ngubu tumeze nk'abasore none se ubu twamaze kubyara twakora iki ku muntu dushaje oya ntarirarenga mwebwe mufite amahirwe menshi kuko mutarabyara abana benshi nk'umwicaye hasi wowe na dansira mukaganira kuri iyi ngingo yo kuboneza urubyaro mwafata umwanzuro kandi mwiza kandi koko nigeze kumva dansira abyivugisha ntarese uri papiya ubu ni nde hagati yawe na Fatuma waboneje urubyaro kubera ko twizerana Fatuma niwe ukoresha uburyo twahisemo nanjye nkamushyigikira muri urwo rugendo mvuga nkacyo dore wa muhungu wanjye Zakariya araje uyu mwana wawe Zakariya mbona asa n'ufite ubwenge bwinshi uzamwiteho cyane Wiriwe. Ndaza kare. Papa wiriwe. Wiriwe. Nari nguze ni ubutumwa mama mpaye. Cyo ni bigize. Ni igisorori kibiryo nakabido kigikoma. Ibi ni bigize kubaho. Oya ubwo. Je ndungwe n'uburyo harimo n'igikoma. None se ndakisiga urebaho. Eh! Uzo ko no papa dasiga kundi igikoma nkuko cyaya kunda inzoka. Ariko umwana aranzira pe. Urumva bifuze kiza kare. Bashaka gutahurira. Shakingura idirishya nkubwire. Eh wowe usirinde. Umva shana Diane. Shakingura nkubwire. Umva we mbabarira n'ukuri. Eh? Dia, kuzindutse cyane bite? Sha wakinyuye nkingira ku imbehe nyishe we. Sha ahubwo papa niyo mva mvugana n'umuntu akaza kureba simukira. None se ko ari cyo nashakaga kukubwira we. Kukumbwira? Wambwiriye hano ku idirishya se ko ngiye kwitegura ngo njye ku ishuri. Nyine narinje kugusaba wo namesera imyenda. Ngo ngwiki? Esundi usigaye abahe Dia. Ntabwo ushobora kumesera imyenda yawe se? Mbaza ukuntu nsigaye mba muri hoteli se. Ngo hehe? Muri hoteli, bakanyange bikojeje usabanyirukana. Shase kamuhoro papa atabyumva we. None se Dia, ngo hoteli? Wowe? Hoteli yahe? Nyine urumva? Kivumbi yashaka ko dukora ubukwe bw'igitangaza. Icyo nitwabana butaraba. Niyo mpamvu baba bancumbikishirije muri hoteli. Eh, none si hoteli ni yahehe ino cyose ko na hoteli mpazi. Irahari rero, hamwe abantu bacumbika ku gasantere. Ibaze nuko. Nubwa kabiri imparaye kandi nabonye ibintu bizarushaho kumbera byiza. Ngo kukubera byiza, none si wundi kukibaza indutso cyane niba hafite icyumba. Nyine hari abakiriya bakivumbi b'aba bosi. Ngo baki? Aze bakamfata neza nk'abamara imbeho.
baka kivumba amafaranga ntakabikira ubukwe iyo bagiye rero ntange ndabyuka ye baba we dia ngira niba warabaye indaye ruye mbimenye rekama ntabyo buraya naba indaya gutese kandi mfite fiance ntanjyanye muri yo business ugurumviye ngo yari business ushaka imibereho nk'abandi bose nyumvira nuko shadia urakagorye byurasaba abagabo bakoresha agakingirizo nyine biterwa n'amafaranga batanze amaki ibyo babivugana na kivumbi utanze menshi ubwo ntagakingiriza akoresha ye baba we mbega ibintu we ubwo se menshi nangayo wagurisha ubuzima bwawe koko dia kuki wemera kivumbi akagucuruza ibyo bintu wabivuyemo koko ehe ahubwo nshobora gutinda kuko ngiye na kivumbi dutegereje kubona imitungo y'iwacu tugahita twibanira shaka ahubwo wagira ngo niwe utayishaka Savina ntiteguye kuyiguha akaba yarakubuze sha nyamara ibyo bintu urimo nubutabireka bizagukurira ibibazo dya ibihe bisoza se kandi ndyama neza urumva byabura akangura icyo nshatse nkarya neza tekereza nk'umunsi abagore b'abagabo bazagufata kandi kirenze ibyo n'indwara uzakuramo cyangwa ugatwita inda y'umuntu utazi ndakwiyemye gogo nyamara reka kunya turiho ibintu nk'ibyo ntabwo bikwacyo ntacyo nzaba di aho gusisha wareka tukajyana muri dushe kugira ngo papa wataza kumbona umeno ku mavuta unize ni kanga ariko nge ndibaza kucyo ntira imyenda niba ko kuri kubona amafaranga ni karibu kumeza wari yenge ukandeka nigeze nkubwira ko nshonje wa mugani n'ahandi bazi guteka umva kandi ubundi si kibazo cyaba kiri aha ariko kuki wumva ngomba gukomeza kwicarana n'umunyagasuzuguro kajejeta uta nubaha umugabo we hajya ngo kirya abandi bajya kukirya bikagenda gute urumva ari nge munyagasuzuguro agasuzuguro gusa sahubwo ko mbona karitsemo n'amatiko kugeza nubwo ufata umwanzuro wo kujya kunyangisha abakozi banjye bose bakaba bambona nk'abihemo ese ubundi kuki kutakiza no gukazi ku kazi se hari imodoka wanguriye yo kujyanayo ni ibisebe wanteye ku maguru no ku mugongo ibisebe ahubwo ntuzi no gukubitwa uziyaza kuba ari undi muntu udashyira mu gaciro nkange rugwe no kukwica ariko kwica buheriheri wabujijwe n'iki sundi kunyica usibye ko n'ubundi wahisemo kunyicira kurwara nk'inda ubu si ubona ntuneye ko ngo ngutekeye agatogo wivura inzoga uba warayinyweye ukanga kurya ukeka ko mba mbyishimiye ibi ryose ni iki nibyo ushaka rero gusimbuza inshingano z'abashakanye erega niba ari n'uko nanga ko dutera akabariro ni hahandi ntabwo nzigera mbikwemerera igihe cyose wanze kujya kwipimisha ngo wivuze kugira ngo rero ndabiyobewe ko hari n'indi migambi miremire mfitiye kugeza naho wanga ko nigurishiriza imitungo yanjye ngo niyongerere ubucuruzi bwanjye aha erega sinigeze nkubuza kugurisha imitungo yawe icyo nakubujije ni ukugurisha iyanjye ibyo rero nibyo ntashaka kumva umugore ngo niwe ufite ijambo ku mitungo y'urugo ese sinumva ngo warizera urwe uraseka none washaka ko tubaho nka ba mama ba kera batagiraga ijambo mu rugo banyuko se abo bumubarusha icyo usibye kuba ingari imbere y'abagabo banyu sinumva ngo ni naho byaturutse ujya kurugesha wa mugabo wawe sugira urupfu rwa moto ariko se rugwe niba utanshaka kuko waretse no kujya untoneka mu nkovu z'ibihe bibi naciyemo ubimenye rero ko ngiye ntakubabarira hejuru y'amakosa ubu se ntinye no kukubwira ko imigambi mibisha umfitiye wowe na musaza wawe ya besi ngo yo kuzanteza amahembe y'iwanyu se ubundi murayagirara ngo mugamije kunyamura imitungo yanjye nsigare ndi rubebe he ubundi muyegukane urambabarirema ndi umukristu ndi uwa yezu iby'amahembe uzajye kwibariza mu bapagani di ngiye narabatijwe nyamara uwo ntazi yese muziye nyina kandi n'uwendeye nyina mu nyenga byaje kumenyekana waretse tugatandukana ku neza nkisubirira mu buzima bwanjye bwa gipfakazi ko n'ubundi wanze ko dusezerana ku murenge eh nibyo uzanye rero kuko umaze kundya imitsi no kuntesha igihe none ngo nkure kugende ntabwo ujagiye yose abandi bagore nka babiri nkareba kudahita uca kenge rwe ngo kumparika sheri wabikora koko naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi mugore ukimara kumenya kutwite gana ivuriro rikwegereye wipimishe bityo wirinde unarinde umwana wawe kuzandura virusi itera sida yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire ni ku mugoroba kuri radiyo rwanda ku wa mbere isambiri n'igice no ku wa gatanu isambiri na cumi n'itanu ikinamico umurage mwigezwaho n'umurage communication for development bafatanyije na population media center ku nkunga ya society for family health rwanda na the global fund